kuri ubu abatoye umujyi wa musanze ahongerewe ingano y'amazi meza bavoma bashima uburyo basigaye bayabona bitandukanye no mu bihe byashize aho bakundaga guhura n'ikibazo cy'ibura ry'amazi nibyo uyu munsi turishimye kubera ko ubu nta kibazo cy'amazi dufite aho bamaze gukwirakwiza imiyoboro muri uyu mujyi wa musanze mbere twajyaga tugira ikibazo amazi akabura ariko ubu ngubu ntabwo umuntu ashobora kubura amazi igihe icyo aricyo cyose yakeneye urayabona hari akakoresha mu gufura mu guteka turashimira leta y'ubumwe irimo ko iyo yakoze ikibazo amazi muri uyu mujyi turishimye cyane gusa hari n'abandi baturage bakigorwa no kubona amazi meza aho batuye nk'uko bigarukwaho n'abo muri Burera mu mirenge ya bongwe na aho bavuga ko bakivoma yo mu biyaga no mu mibande kuba tudafite amazi ingaruka ni nyinshi urabona hari kuza izi ndwara ziterwa n'umwanda mu murenge ntuye mu wabungwe dufite ikibazo cy'amazi tuvoma mu mazi ayatemba yo hasi twifuza ko ubuyobozi bwadushakira uburyo twabona imiyoboro ya miyoboro ndetse igakora kuko niyo baduha ntabwo ikora mu biganiro byahuje ikigo cy'igihugu gishinzwe gukwirakwiza amazi isuku n'isukura wasake n'ubuyobozi bw'intara amajyaruguru n'uturere tuyigize mu rwego rwo kunoza gena migambi rigamije kugeza ku baturage amazi meza hagaragajwe ko mu turere twa muzanzi na gakenye kubakwa imiyoboro y'amazi ireshya n'ibirometero ejana mirongo itanu na kimwe yuzuye itwaye miliyari 5 na, na miliyoni magana z'amafaranga y'u rwanda abaturage basaga ibihumbi magana atatu mirongo ine bafatira amazi kuri iyo miyoboro gusa nko muri gakenke ubuyobozi bw'akarere buvuga ko akiri imbogamizi zituma amazi meza ataragera ku baturage nk'uko byemezwa n'umuyobozi wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu niyo nsenga emmy franswa ni koko urebye ikigero cyo kugeza abaturageho amazi meza mu karere ka gakenke ntabwo kiragerwaho ariko ugasanga bituruka ku mpamvu ebyiri iya mbere ni imiterere y'akarere ka gakenke kuko akarere ka gakenke nk'uko mubizi ni imisozi kandi amazi aboneka mu mibande kandi turasabwa gutuza abaturage heza aho dufite hashoboka heza ni hejuru mu mpinga z'imisozi icyo gihe rero kugira ngo amazi azamuke asange abaturage aho ari dukoresheje pampingi sitesheni biragorana ugasanga bihenze aho ngaho iyo miterere ikaba ari ikibazo icya kabiri ni ubushobozi kubera yuko amaze kuyavana mu kabande ukayazamura ku musozi usanga abaturage usanga bisaba ubushobozi ku buryo ku ngengo y'imari y'akarere usanga bigoranye ikigo cya wasake kivuga ko hateganyijwe kubakwa inganda z'amazi zizakemura ibura ry'amazi mu turere tw'intara amajyaruguru nk'uko byemezwa na Murekezi domenike umuyobozi w'ishami rishinzwe iterambere ry'amazi isuku n'isukura muri wasake hakaba kandi hari mishinga mishya twakuye muri kino gishushanyo mbonera tugiye gutangira mu gihe cya vuba navuga nk'umushinga mushyashya mu karere ka burera wo guhubaka uruganda dukura amazi ku kiyaga cya burera kugira ngo twongere tubashe gusubiza ikibazo cy'ingano y'amazi makeya muri burera nka gakenke nayo yari ifite ikibazo cy'amazi makeya ni abaturage agise ni ntoya cyane ariko igisha nyamboa ko dukuye kubakamo niibura inganda ebyiri ku migezi ibiri hari minini umwe ni mugambazi undi nibase kugira ngo ni yo kugeza amazi ku baturage ico twizeza abaturage ni imbaraga leta uh, irimo gushyira muri ibi remezo by'amazi eh, kuko nku uh, hari ishora ishoramari rinini leta irimo gukora ifatanyije bikorwa kandi rikomeza aha ni ku ruganda rw'amazi rwa mutobo rukomeje kuvugururwa kugira ngo rushobore kuba rwatanga mazi angana na metero kibe ibihumbi mirongo ine na bitatu ku munsi ni uruganda rufite ubushobozi bwo guha amazi uturere twamusanze burera n'anyabihu kugeza ubu mu nara y'amajyaruguru abaturage bangana na mirongo inani na babiri ku ijana nibo bamaze kugezwaho amazi meza ni mu gihe ku rwego rw'igihugu abaturage bamaze kugezwaho amazi meza bangana na mirongo irindwi na babiri ku ijana robert byiringiro televiziyo rwanda mu karere ka musanze